cya leta ubwo umuturage ntavunikira ubwo abaturage tubavuna kuko tubabwira ibintu bitari applicable. Niyo mpamvu ubona abantu bahora uzi kose nta hantu twajyanye bakatubwira ngo umuntu arimo ideni byacacu. Urumva bari bazi umushahara we bazi no muri cyacu makana manipulation tugeze kuri ahantu umuntu ushaka bene umushahara wawe nuko basanze yarajyaga gitanga nabi ariko uyu muntu ukwezi kwa kangahe yatanze amafaranga nabi ubukurikiyeho atanga menshi ubukurikiyeho aramanuka none ukwezi yarasimbutse. Turabasuhuje bene data tubaye ikaze hano kuri Ajabo Indiane. Turabashimira cyane uburyo mukomeza gutwereka ko mudukurikira mu kiganiro twakoze ejo bundi. Twabonye feedback, twabonye abantu benshi batuvugisha ku ma WhatsApp, abandi baduhamagara ku matelefone, n'abandi mwashize comments zanyu mugaragaza yuko ikiganiro twakoze, inyigisho twatambutsaga zabafashije kandi mwazikunze. Ni kubwiyo mpamvu rero twongeye kugaruka turi kumwe n'aba mutumirwa wacu n'ubundi. Tugaye ikaze nanone. Murakoze. Turi kumwe nawe, turacyari kumwe, ni umugisha udasanzwe tuba twagiriwe n'Imana. Twizeye yuko rero nanone Imana igiye kongera kutugaburira, igiye kuduha byinshi, tugiye gusobanukirwa byinshi. Turasa naho ari ugukomereza aho twari tugejeje. Ndabinginze kugira ngo mudukurikire neza, mwitonze cyane, mukomeze mwige, mumenye byinshi wenda mwajyaga mwibaza, kandi ni nayo mpamvu natwe turahangaha uyu munsi. Turashimira abantu bakoze subscribe kuri channel yacu bashyashya, tubaha ikaze kuri channel yacu kandi yanyu, kuko impamvu wakanze kuri subscribe nuko wari wakunze ibyo dukora. Turakwizeza rero ko tuzajya dukomeza gutanga ibyiza bisaga bikomeza kugufasha no kugukomeza muri runo rugendo. Ndagira ngo rero twengere duhe ikaze nanone umutumirwa wacu yongera abasuhuze. Murakoze cyane. Muzajya mu ikaze buri munsi. Murakoze cyane, ndongenda abasuje nanone kandi bitahari ko tuganira. Yewe ibi ngibi mbyita kuganira. Bitari ko tuganira nta kibazo, uko ibintu tubyumva nuko ibintu biri. Icyo nzi neza nuko umuntu wese uri gutege amatwi ibyo tugiye kuvuga hano ari bugira ikintu akuramo. Ndabizi ndabyizeye. So murakoze cyane Ajabo Indiane kunyizera nanone mukama abantu banyu ngo mbavugishe. Ndabizeza ko biragenda neza. Amen. Imana ibereze umugisha kandi turagushimiye yuko buri gihe uba uhari ku bwacu no ku bwa bene data kugira ngo twigireho ibintu byinshi Imana yashyize mu mutima wawe. Ndagira ngo rero niba navuga ngo dukomereze aho twari tugejeje, twari turimo tuvuga ngo ibya Kaisari ni bihe n'iby'Imana ni bihe. Kwibaza ngo ese bundi ni Yesu yaravuze ngo ibya Kaisari mu bihe Kaisari n'iby'Imana mu bihe Imana. Twari turimo dusesengura icyo cyanditswe dushaka kumenya niki Yesu yashaka kuvuga. Ese ibya Kaisari ni bihe kandi iby'Imana ni bihe? Twari bisesenguye cyane dusobanukirwa yuko Imana ikeneye ubugingo bwanjye, ikeneye ubuzima bwanjye, ni gikeneye ikanagukenera nawe. Hanyuma yamara kuturonka, twamara kuba bayo twayiyeguriye, ikaba ifite na access no kubyo dutunze. Kuko uyu muntu yamaze kwiyegurira Imana no kuba yaha Imana ibyo atunze biroroha kurusha yuko wasa naho hari umuntu uri kukubwira ngo zana vuba kandi utarabyiyumvamo, bigasoza wenda abantu bibabereye umutwaro uremereye. Hanyuma rero turashaka gukomereza muri uwo murongo uvuga ngo ese iby'Imana ni bihe n'ibya Kaisari ni bihe n'iby'abantu ni bihe. Ariko noneho wenda turaza no kujya deep, tuvuge nanone ku maturo. Niyo turavuga noneho ku maturo, tuvuge no ku bya 10. Hari ibibazo byinshi abantu bakunda kwibaza ku bya 10. Yugane n'abakristo n'amaturo. Yugane n'abakristo usanga hari ikibazo gikomeye ku myumvire itaresha cyangwa se abantu ntago babyumva kimwe. Iyo kuri point cyangwa se kuri topic y'amaturo ni cya 10. Ndetse kugeza no ku rwego abantu badakijijwe baba bibaza ese abarokore ibintu by'amafaranga batanga niteka mitwe abapasira bashiraho niterabwoba ku buryo wumva nkaho baroze umuntu utanga ayo mafaranga mu nzu y'Imana.
turagira ngo rero tuze gusa naho dushiraho umucyo kuri iki kintu cy'amaturo n'icyacumi mu nzu y'Imana. Turaza kwifashisha wenda icyanditswe kizwi cyane kiri muri Malaki gice cya 3 umurongo waho wa 10. Haravuga ngo nimuzane imigabane ya 10 ishitse mubishyire mu bubiko inzu yanjye ibemo ibyo kurya. Ngaho ni mubiri bingeragereshe ni Uwiteka Nyiringabo avuga, murebe ko ntazabagomorera imigomoro yo mu ijuru nkabasukaho umugisha mukabura aho mukwisi. Nkuko mubyumvishije rero, nkuko mubyumvishije hano muri Malaki harabisobanura cyane. Haragaragaza uburyo Imana yatangaga itegeko mu Isezerano rya Kera. Avuga ati mutange 10 kugira ngo imigisha y'Imana ibagereho. Ngo ndetse ijambo ry'Imana avuga ngo ni mubingeragereshe. Ngaho ni mubingeragereshe. Bishatse kugaragaza yuko hari kutabikora, hari no kutabyumva, no kutabyemera. Ariko Imana ikashuka ati bingeragereshe urebe ko imigisha mvuga iva mu cyacumi itazabageraho. Iki cyanditse rero ni cyanditswe kizwi, kiri popular cyane, kivugwa mu nsengero iyo bigeze ku bijyanye n'icyacumi. Ariko mu buzima busanzwe noneho bikazana confusion, bikazana kwibaza, abantu bakibaza ibibazo byinshi. Turagira ngo tuguhereze umwanya. Oya, ntabwo nshaka kumereza umwanya none. Ndagira ngo ukomeze uvuge, urumva icyo cyanditswe kivuze Imana ibigira abantu nimubizane mu ngerageze n'iki bigaragaza ko hari crise yari yabaye. Ndagira ngo ukomeze utuganirize ubundi cyanditswe ibamini cya 10 n'amaturo byaturutse according to you. N'utunezesere kundi kunabisoma na niba bafite cyangwa unasome. Ariko ubundi iyo uvuze ngo icya 10 n'amaturo byaturutse like beginning yabyo ni beginning yabyo nkuko twasomye n'iki cyanditse tumaze gusoma. Bibiliya irimo ibice bibiri. Harimo igice cyo mu Isezerano rya Kera n'igice cy'Isezerano rishya. Isezerano rya Kera ni imbere ya Kristo. Isezerano rishya ni kuva kuri Kristo kugeza uyu munsi. Bigaragara ngo iki cya 10 kivugwa hano ni mu Isezerano n'amaturo. Ndeka bijye birajyana n'amaturo byatangwaga mu Isezerano rya Kera, byagombaga kuba nyine mu nzu y'Imana. Kuva uretse gatoya. Ibi bintu Adamu yarabizi. Ibi ntabyo yarazi. Ariko uretse gato Adamu ntabyo azi. Ibi byanditse hano nibyo by'icya 10 n'amaturo Adamu yarabizi. Adamu ntabyo yarazi. Ariko hari abantu bamwe uretse gato nibo kwaza. Adamu ntabyo yarazi. So byatangiriye herero kuri indi. Ibya 10 n'amaturo mu Isezerano rya Kera, abantu ba kera cyane babikoze, batanze icya 10 ni Aburahamu. Aburahamu yatanze icya 10 ubwo yahuraga n'umugabo witwaga Melikisedeki. Ahangaha bamaze guhura, Melikisedeki yaramubwiye yuko Aburahamu yamuhaye icya 10. Ndetse birivuga yuko uyu mugabo witwa Melikisedeki ntabwo amateka ye asa naho yarangiye, kuko ntabwo yabaye umuntu uri popular, akaba umuntu umenye uzwi cyane, uretse ko amaze guhura na Aburahamu we yabaye nk'umurekonesa. Amuhereza icya 10. Kubera icya kimuhaye icya 10. Yamuhaye icya 10 nk'umuntu yubashye, nk'umuntu abonye ko amurushije amavuta, nk'umuntu nyine abona yuko ari superieur. Arangije mu mutima we yumva ko agomba kumuhereza icya 10. Yabikoze ku bw'itegeko, yabikoze ku bw'ubushake, yabikoze bivuye ku cya according to you. Ntabwo yabitanze ku itegeko. Ntabwo yagitanze kubera itegeko. Yabitanze bivuye mu mutima we. So according to you, wowe ukubyibuka aho icya 10 n'amaturo byatangiye, iki kiri cya 10 gusa cyatangiye kuri Abraham. According to you. According to me, Abraham niwe byatangiriye kubyibuka. So hari life yabayeho rero mbere ya Abraham. Iyo life byaremeze bite? Ntabwo mbizi. Ntabyuzi. Okay, urumva icyo nshaka kumvisha nuko icya 10 gifite aho cyatangiriye. Nako si cyo cyatangiye life. Yego. Sibyo? So amaturo rero yo bite? Amaturo nkuko twavugaga ngo tujyanire hamwe, uko bisa kose n'amaturo yabayeho.
ariko amaturo nyayo azwi yatangiranye n'itorero rya Mose. Itorero rya Mose Imana itanga amategeko. Ibi byita itorero bitaza kugora abantu kuko Mose ntabwo ari pasteur, yari umushumba. Yari umushumba. Itorero biraza kugorana. Reka wowe avuga ko byahere kuri Mose Abisirayeli kuva ku rugendo rwa Mose bava muri Egiputa n'amategeko Imana yamuhaye, bamaze no kugera muri Isirayeli hari amategeko Imana yatanze y'uburyo bagomba kujya batanga ibya 10 n'amaturo mu nzu y'Imana kugira ngo abatambyi babeho no mu nzu y'Imana ntakabemo ubukene cyangwa se inzara. None babikora nk'ihame cyangwa se itegeko cyangwa se nk'imigenzo cyangwa se nk'ikintu cy'ingenzi bagomba gukora byanze bikunze. So according urebye wenyine ukuntu byibuka kuko ahangaha ntabwo turi mu ishuri na polisi urimo dukubite turavuga nyine ibintu uko tubyumva. Wowe ukuntu byumva n'ukuntu byibuka amaturo yahereye kuri Mose, amaturo ayo ngayo yo kuvuga ngo mu nzu y'Imana bateranye bagomba gutura no kubyibuka. So niba ubyibuka neza iyo nzu y'Imana yari yubatse gute? Uburyo yari yubatse, inzu y'Imana yari ifite uburyo Imana yari yarategetse, nako tuvuye no mu by'amahema Mose yabaga ayubatse bakiri mu rugendo, ariko bamaze kugera muri Isirayeli inzu Salomo yubatse. Va kuri Salomo ndavuga icyo gihe Imana itanga ayo mategeko. Turimo tuvuga ku bya 10 n'amaturo. Icyo gihe Imana ivuga ngo dore ibya 10 n'amaturo inzu yanjye ntibireme ibyo kurya. Ishusho yo nzu urayibuka? Structure yayo urayibuka? Mu magambo make habaga umutambyi. Urumva? Ubwo namwita ko ari pasteur. Umutambyi ko ntabwo ari pasteur, ni umutambyi. Umutambyi icyo gihe to kumutambyi. Iby'iki gihe tubireke. Turimo tuvuga icyo gihe. Yari umutambyi. Noneho ubwoko bwa Isirayeli bukaba bwagomba kuzana amaturo n'ibya 10 mu nzu y'Imana. Iyo nzu y'Imana urayibuka? Ufite ifoto y'ukuntu yari imeze? Ufite ifoto like iyo uzi inzu y'Imana niki kiza mu mutwe mu ifoto yawe? Like hariya byabaga ari ihema imeze gute? Hariya byabaga ari inyubako. Hano inzu y'Imana ivugwa hano ngo mu nzu yanjye hahoremo ibyo kurya, hano byabaga ari inyubako. Ariko kuko iyo nyubako izamwe abantu, ihuramo n'abantu, ifite n'ubuyobozi n'uburyo yubakitse n'abayishinzwe n'abagomba kuba bayihoramo, bahora bakoramo imirimo yaho ngaho. Ntekereza yuko ari uko byabaga bimeze. Ariko iyo nyubako niyo mbaza urayumva, urayibuka ko iyo nyubako yari imeze? Ntabwo have an idea. Kandi uramaze kuvuga ko ari ihema. Ihema ry'ibonaniro. Noneho ubwo impamvu ibyo bintu byose mba ngira ngo tubicemo ni ukubera yuko ikintu cyose gihinduka doctrine tukaza kugiha abantu uyu munsi, iyo tutitaye kuko cyatangiye dukora amafuti menshi. Urumva niba icyanditswe usomye kiravuze ngo nimungeragereshe ibya 10 n'amaturo, biravuga ngo biratubwira ko hari igihe cyageze Abisiraheli baricazwa hasi barigishwa, barabwira bati rero ubu system ukuntu imeze mu gihe dore ibyo tugiye kuyadukora n'ibi ngibi, ugiye kugenda uhinge. By the way ndagira ngo ube icyo gihe iyo tuvuga ibundi bya 10 n'amaturo ntabwo tuvuga amafaranga ni pati yabyo. Ubwo imyenda irimo, amashenete arimo, ibintu byose n'ibigori, ibishyimbo, ibintu byose byari birimo. So nuvuga ngo rero hari igihe cyabayeho Abisirayeli baricazwa hasi barigishwa, babwirwa amategeko bagiye gutangira gukurikiza. Yego, binavuga ko hari igihe cyabayeho bidahari kugira ngo bikonfirme neza. Mose mbere uko avuka hari Abisirayeli bari Mose ntabwo ari utangiye Abisirayeli, bari bari hiye muri Egiputa. So muri Egiputa bya 10 n'amaturo byari ibihe byakoraga ibyari hiye. Ni muri Egiputa nyine
ntabwo kandi ari muri Egiputa sawa nta byari bihari. So noneho rero tugiye kureba tugiye kwibaza aba Bisirayeli babaga muri Egiputa badatanga ibyacu n'amaturo byagendaga bite? bari mu bunyage, bari mu bucakara. So kubera impamvu ntabwo uri mu bucakara ntabwo yatanga ituro. Niba ari kubyumva ni sava. Oya ngendeye kuri reality, niba ari kubyumva ni sava. Ariko buriya ubirebye neza buriya Kayizari yazamo kuko ibya Kayizari barabitangaga. Buriya rero urebye neza. Noneho rero ubwo nakubwiye ni umuntu wese uzahagara imbere y'abantu agatangira kubabwira doctrine yibagiwe aho yatangiriye azakora amafuti. Kuko ubuzima bwabayeho nta cyacumi nta maturo byabayeho. Ese icyo gihe Imana yarariraga yakubitaga abantu kuko batabitanze? Yari itarabikenera wenda sinzi. Gute se Imana sijya muri crise byari bitarakenera kugira ngo ikintu hano tugiye kwemeranya ni ukugira ngo wemere ko ikintu gishobora gutangira kikajya n'iherezo. Kuko niba abantu barabayeho bitariho savedire ko banaho n'ubundi bitariho hari igihe kizagera n'ubundi rega bifite dushobora kuba cyaranageze nicyo nshaka kumvisha kubera ko babayeho cyarageze uraza kubimbwira naza kuba ngitanga nyuma y'ibyo turaganira ibintu byoroshye. Ubwo njye mbona nakubwira ngo niba hari igihe cyaba abantu babayeho badatanga icyacu n'amaturo kandi Imana ikabiri okay nta kibazo savedire ko n'ubundi bishoboka ko baba batabitanga kandi Imana ikabiri okay kandi Imana ikaba kuko ntabwo ari yo fair life kuko birumvikana ko hari igihe cyabayeho bidahari. So nuvuga ngo rero tugiye kureba why kubera iki bigeze aho biba ngombwa yuko Imana yicaza abantu ikababwira ngo mutange muzane ibya 10 n'amaturo. Ibyo nibyo tugiye kujya kureba turebe impamvu tunarebe niyo iyo mpamvu ikiri valide today. Uko dushaka ubu ni twebwe n'abana bacu n'abazabakomokaho tutabakubita ibintu ubundi wenda bitari ibyabo cyangwa se tukabibabwira nabi. Nicyo cyatuze nyanga. Thank you very much. Twafata akaruhuko ubundi tugakomeza. So turagarutse rero nukuvuga ngo wakoze wahereye ku Mana irimo kuvuga. Noneho tunabona aho byatangiriye. Noneho njyewe ndeka noneho mbikwibutse neza. Ikuvuga ngo Imana promisinze Abrahamu igihugu. Urabyumva? Ni promising igihugu. Iki igihugu cy'iki cy'isezerano. Sasa iki gihugu cy'isezerano Imana y'ubwayo yagombaga kuba umuyobozi wacyo, umwami wacyo. Imana ubwayo according to the setup ariko ikagira umuntu uyihagararira ku isi kugira ngo abantu nyine babone uwo meeting. So ibyo rero ntibyabaye ako kanya byafashe imyaka. Niyo mpamvu mbere yuko icyo gihugu kitangira kuba forume mbere yuko population itangira kuba forume nta cya 10 nta maturo in the concept habaga ibintu bita ibitambo gusa. Yes. Ibyo bitambo byabaga sasa ari byiki. Ibyo bitambo rero ntabwo byo turimo kuvuga uyu munsi. Tuzabivugaho ibitambo ibitambo bya mbere y'amaturo iyo muri Bibiliya avugitse hano ni ibya 10. Kugira ngo umve neza kuntu iki kintu cyitwa ibitambo kinakomeye noneho kiri no mu itangiriro cyane kuko nicyo cyatumye nica Abeli cyane bagiye gutanga iki cyo rwose binagaragara yuko ahubwo ari danger. Yes. Ndayamwumvishe rero ibyo bintu bitandukanye n'ubitandukanya uraza kumenya ikirete ikigomba kubaho forever ni ikihe n'ikigomba kugira periode ni ikihe. Nushaka ubyumve neza mathematics iroshye natangiye kubabyumvise. So uruvuga ngo Imana promising Abraham igihugu kikiri muri promise izina ibyacu naturo byari in the concept of muri concept y'itegeko byari birimo babaho arabyara aruzukuruza haza abandi ba Yosefu baraza bajya muri Egiputa bavuye muri Egiputa batangiye kugenda bari kumwe baforumye igihugu
nubwo kitaragera kuri land ariko babaye population yabonetse. Population imaze kuboneka nibwo habayeho introduction y'iki ibya 10 n'amaturo n'amategeko biza ari itegeko none. Biza byari biza aho igihugu kiba ijambo aho ntibishatse ahantu haje abantu ahantu haje abantu hashobora kuvuka ikintu kitari kizwi, ibyo biremewe kigahita kibaho. Yes, kandi icyo kintu kikaba ari ikintu cy'ingenzi cyako kandi kuko abantu bahari. Yes, abo bantu baba batagihari kikarangirana nabyo. Thank you very much actually. None kuyo byumve neza hano ndagira ngo wumve ikintu gikomeye hano. Ikintu gikomeye no concept ni igihugu. Imana imaze gupromisinga Abraham igihugu. Nicyo kintu cyari gikomeye. Yego. Aho rero igihugu kibaye forme kitangiye kwiyegeranya. Abantu batangiye kwiyegeranya no bavuye ibakuye muri Egypt. Bavuyemo bagize ahantu bari bonyine mu butayu bonyine. Wika ko ikiragiye Imana yamanuraga ibijyo mu ijuru. Man bakiri muri Egypt n'igihe bahaga inyama yagurutsaga inyoni. Ibyo nabyo tuzabivugaho murabyo. Ibyo nabyo turakunda inyama nabo ako kantu ariko kajya kananga. Abantu bakundaga inyama cyane. Tarabishe se niki namanu ko yabishe namanu yarabishe bagiraga umururumba namanu yarabishe. Ibyo nabyo tuzabivugaho gusa hano ikintu turimo kuba gikomeye hano nuko ano mategeko yitwa ngo ibya 10 n'amaturo erega ni na byinshi. Burari nibyo biti miganura ni byinshi hano ubundi ni ibintu bishaka ko ni ibintu wakwiga witonze. Yego, ibyo biti miganura ni byinshi. Ibyo bintu byose bamaze kuba hamwe like bari hamwe as a nation nibwo Imana yavuze ngo sasa uko niko tugiye kubaho. Muratandukanye mwebwe ntabwo muri abanyegiputa, muri abo muri Kongo, muri abo muri Kenya, muri abo mwebwe muri ubwoko bwanjye ngewe ndi King One. Ngiye kwa amateka yo kunero ino government tuzayobora. Nibwo rero icya 10 n'amaturo byaje bihinduka itegeko. Iyo urebye neza usanga kuko urumva muri iyo governance hajemo utuntu twinshi tutari kuvugaho. Yego, ariko dufashemo akantu kamwe kitwa amaturo ni cya 10. According to you cyangwa according to the Bible, niki ubona cyaba cyarateye Imana kuzana akantu k'icya 10 n'amaturo muri governance yayo? Kandi nicyo byoroshye kubivuga. Nta kibazo, biroroshye kubivuga. Reka ngo ukuntu byoroshye kubivuga. Ubundi izi guverinoma zituyobora ibintu zikora ni ibintu by'ubumana buri 100%. Yego, ni ibintu zigana Imana. Buriya nka government ubundi ishatse yagivuga ibintu dukora bira imisoro yagiyita ibya 10 n'amaturo n'imiganura n'ibiki byose. Buriya ishatse niko yabyita. Gusa ibyisuko nguko dushobora kwitera amabuye akubundi niko bimeze. Nivuga ngo ubundi iyo concept y'Imana kubwira abantu ngo mukore mugire icyo mukura mu byo mwaronse muzane n'umusoro. Kubera biravuga neza ngo inzu yanjye ni ibintu cyo kurya. Rero abantu bavuga Imana mu buryo buto buri naro batekera bivuze ngo munzanye ntabwo ibyo kurya baravuga ati ubwo ni mu nzu n'abayirimo bajya bona ibyo batamera bashyire mu kanwa. No way, ntabwo ari cyo meaning yabyo. Meaning yabyo ni ukuvuga ngo ino government yanjye ngewe Mana iki nicyo cyicaro cyayo kigomba kuba gifite stock. Why? Kugira ngo hagira amusadi crise ibonetse iyo ari yose mu gihugu iyi government niza igatanga support. Ntabwo buriya byari ibyo byo kuzana ngo abatamye ngo bajya batamye. No, byo kumenya ngo governance y'Imana irakize. Kuko niba ha security, niba ha ibyo bintu byose, niba ari ndizo ndwara n'iki byose, niba ha uko kuronka. Ariko
muri mwebwe hazabonekamo abapfakazi, habonekemo imfubyi, habonekemo abarwayi, habonekemo abanebwe, habonekemo ibigande n'iki byose. So ibyo bintu bitarimo gufunkisiona neza, niki kizabisaba kugira ngo igihugu cyacu twebwe ngiye Imana natangiye kizabeho neza? Bizakemurwa na ya misoro muzana, niyo bya 10 n'amaturo. Niyo mpamvu biba introduced mu gihe Imana baze guforma igihugu. Yego, kuko ari ibyo yari guhera kuri Adam. Kambwa rero Adam sasa ngukize muri Eden, ubu rero uzajisha ibitoki, uzajya utunzana ibitoki kimwe. Urumva ariko nta byamubwiye. Yabibwiye ibi concept iza nyuma yuko habayeho ko cyo bita promising y'igihugu. Nibwo concept iza igihugu kimaze kuba forme, kugira ngo ahangaha ino nzu y'Imana, buriya ni White House. Iriya ni White House y'Imana. Kugira ngo unabyibuke neza, buriya Abisirayeli bagomba kuborwa n'Imana, umutambyi akaba ari wihagarariye kugeza igihe bo bisabiye umwami niwe ubyibuka. Okay, ndabizi. Bo babaga bafite umutambyi, none Imana ikavugana n'umutambyi, kandi umutambyi akaba ari nawe uyoboye, niwe president. Uruvuga ngo tubyumve neza ibindi bihugu byagiraga abandi. Yego, ariko ubwoko bw'Abisirayeli Uwiteka niwe mwami wabo. So rero umuntu wari uhagarariye Uwiteka yabaga ari umutambyi mukuru, wari n'abandi batambyi batoya. Ubwo ni president n'abaministre n'utuministre dutoya, niko na vice president n'abaministre na vice president abagabo. Muri iyo noza nta bagabo, muri iyo concept n'abagabo y'indurebe abagabo umutambyi umwe mukuru, habaga umutambyi mukuru n'abatambyi na vice president abagabo, habaga umutambyi mukuru hakabona abatambyi. Ubu ni president, abaministre n'abandi bantu barango bakora indi mirimo. Ntabwo mirimo rero abantu batekereza ko iyo mirimo ngo ariyo ngo kurya ngo no kunywa no kujya, no. Iri yari office yo gutekerereza igihugu, gutekereza ubwoko bw'Abisirayeli kugira ngo ubeho neza, kandi banaganire n'Imana bari batuje badafite stress kuko of course nta n'indi mirimo Imana yarababwiye ngo bo umurimo wabo nugusenga. Irizi ntabwo gusenga bivuga amagambo ya pastor bishije, ntabwo gusenga hano biri easy. Imana yafashe muri bwa bwoko bwose, mu bantu bose bari bavuye muri Egypt, irabazana yavuga ati sasa mwebwe ubu bwoko runaka akazi kabwo ni governance. Mwebwe mugiye kuba mushinzwe aba bantu, mugiye kuba dukorana nge namwe ubwoko bw'Abalewi. Yes, mugiye kuba dukorana nge namwe kugira ngo abantu bamere neza. Kubera iyo mpamvu rero nta kandi kazi uzakora, nta murewe uzajya mu murima guhinga, kubera ko umuntu azahinga azane ibyo azana mu byo bizazana, muzabona bizabatunga. Ariko namwe mutekerereze, mumenye abarwaye, mumenye development mugomba gukorera igihugu. Buriya bundi muri concept y'imiyoborere nta mu ministry ugomba kugira. Uretse wowe waba uri ministry ukagira supermarket naye nkagira supermarket, ntabwo ari byo. Inshingano zo zirumvikana bari bafite, ariko mu nshingano bari bafite iyo gusenga ntabwo wayikuramo. Nta hantu biri byo gusenga. Dore impamvu reka dufate pause gato yataranje tubisubire.